Ibivugirwa mu miryango yo ni ukubyitondera cyane. Ibivugirwa mu miryango sinzi niba kubaho urwenya se. Mu mwaka w'2000 nari ndangije mu iseminari, noneho njya gutereta umukobwa ahantu. Noneho njya gutereta umukobwa, yari umukobwa w'Umututsikazi, yo twari inshuti vraiment. Nuko turagenda, njyana na mubyara wanjye, ariko turagenda, tugezeyo dusanga bari bazanye nyogokuru we, nyirakuru, yavuye mu cyaro nyine yaje mu mujyi, yicaye aho ngaho. Nuko turicara, hari nko mu ma saa 7, saa 8 gutyo, saa 7. Hari igihe amakuru ya televiziyo yazagamo saa 7, ngira ngo. Noneho haza kuzaho umugabo witwa Nyandwi Desideri. Nyandwi Desideri muramubona, yari umugabo, ngira ngo yavugaga Igikongo, yitabye Imana imwakire, ariko yari Umuhutu ugaragara rwose, utabihisha, ku buryo nkanjye umuntu nshatse nagera ahantu wenda nkabihisha, nkavuga nti ariko njye murabona ko ariko we Nyandwi ntabwo ashobora kubihisha. Noneho rero yari Umuhutu ugaragara. Noneho yajeho, icyo gihe yari ministre de l'Intérieur, minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, araza atangira kuvuga ijambo, umukecuru aradusiba. Mundebere icyo kinyamaswa, ati nk'ibi bigurube koko, ati ibi bigurube baba babizana kuri televiziyo koko kugira ngo, ati umukecuru rwose araciragura, agira gute, areba hasi, no ariko ku ruhande ubwo abana be n'abakobwa be nyine ikimwaro cyabishe, ko bari bazi ko njye na mubyara wanjye turi Abahutu kandi turi abaturanyi, ntabwo turi nta kibazo. Nuko isoni zirabica nyine, bari kuvuga ati "Si umuntu aragira ngo turavangura." Nuko ariko umukecuru wamubwira ngo ceceka se, wamubwira ngo mukecuru ceceka. Nuko icya basabye Imana, cyangwa nabonaga bameze nk'abari gusenga Imana rwose, bati nibigire vuba bivemo. Hashize akanya noneho hazamo Rwabuhihi, Ezekiyasi Rwabuhihi, yari minisitiri w'ubuzima ngira ngo icyo gihe. Noneho rero ajemo, umukecuru apfundura basabona, ati ntureba ahubwo, ati ntureba imfura koko, ati dore ibintu byo ati aha niyo makuru, ati naho biriya biguruwe mo muzana aha ngaha rwose. Ati urumva rero nk'iryo jambo umukecuru bari kuvuga, ubwo haramutse hari nk'akana gato, kandi hari abana batoya, hari utwana dutoya tw'imyaka 3. Urumva niba umwana yumva ibintu nk'ibyo ngibyo, ashobora kubikurana nawe akazajya abivuga, nta cyamubuza kubivuga, kubera ko baravuga ngo wiba ahetse yigisha uwo mu mugongo. Ubwo rero.